nyine mama ni umuntu ukunda gutwara ibintu cyane ahora ashaka utuna atwara yatatwaye inda atwara amafaranga y'umusaza atatwara amafaranga y'umusaza kare utundi tuna atwara none ubu ngubu yanyitwaye mu mutwe ngo nabaye umunyarwenya ngo ubwo mbaye injije ndamuhombe yanyitwaye umwiko ikinini kiva mu Buhinde kikagera mu Rwanda kitarahindurirwa izina kigifite izina ryo mu Buhinde ni parastamoro ni izina ryo mu Buhinde leta y'u Rwanda yakabyizeho ikareba nk'ikinini cyagera ku mupaka bakajye kubita nakiruta imana sibo mana nakiruta imana parastamoro nakiruta imana parastamoro wenda ariko nyine ukamenya ko nakiruta imana ivura umutwe sibo mana ikaba ifite ukundi kuntu ivura umugongo uzakita igiturisha mutwe Don't choose live. Okay. No, turi kumwe na Rumi. Kabisa. Meze fresh. I'm good, kabisa. Isakari. Yo. Cyangwa ni Isaka Isaac, ubundi niri? Ni Isakari gutyo. Ni Isakari. Nkaye mazina ni yabyeye bakwise kwere. Kuri kwimana mu ndanga muntu. Eh. Ari Isakari. Isakari bivuga iki? Isakari bivuga ibihembo ni ikigira iki? Bitandukaniye na Isaka. Isaka urumva bishobora kuba ari nka checking Isaka rusange Isaka bisobanura checking njye bigasobanura gift urumva ko ni ibintu bitandukanye cyangwa ni checking gift oya ni njyewe ni gift munese ubwo nyine ibyo bintu ntahantu bihuriye ntahantu bihurira habe namba Ruzindana muvuye kuri stage mwese mumaze kubakoma byari bikaze ako ubona ko bilite ibintu biba biteye ubwoba aba ari ibindi bintu ako sa nagerageza the Rwandans they love me Rwandans Rwandans cyane girlfriend si ndo aruhamagaye see the phone see the outfit there is no she who can guard and ara waje wasiga ubwo ngo see the phone nabonye cyo nyizo cyo wasari gisiga cyoroshye see the cheek See the lips. see the ears. None sari ibintu bavuze bitari byo. Nibyo, nicyo gice dushaka kujya tuvuga. See the teeth. See the tongue. None se tuzahorera mu kureba gusa see the phone. Aho muzaba tubariza ahubwo. Iyo imagine ugiye gupresenta project bakakubaza ngo iki gitekerezo cyaje gute. See the project, see the property, see the what and the what. Ibyingenzi ubundi. See the money, demand. Ubu ngo turi mu isi yoroshye ibintu. Ni isi yoroshye ibintu. Umuntu abaho na mugora ariko akanezerwa. See the finger. Ariko rumara tuyobeje. Ya, kandi turimo twibaza umunyarwanda kazi uhamagaye. Nagara umunyarwanda kazi yasha. Turabyisha. Umuntu uhamagaye ko ari umuntu utoroshye mu buzima bwe. Ni ibindi bindi. Nakasa mutwe. Nakantuza. Ahubwo nawe umutwe wonyine. Nakasa mutwe, nakasa mugongo, nakasa nda ibintu byose. Umubiri wose. Ariko Rumi na Isakari muri mu bantu. Twavuga ngo bamaze kwemeza abantu muri Gen Z ku buryo ushobora kuba kubona umuntu akiza kuri stage ugahita utangira guseka ubundi biriya bintu biza gute ni gute mwubatse bino bintu icya mbere ni ukubyiyumvamo ikindi ni ugusenga wa mujene we Imana nitanga ibintu kandi umuntu uvuye hano yatubwiye ati uyu munsi nasenze nabonye akanyombya uburyo ari umurejande kanyombya ibintu byo bikora neza agasenga ukajya kumva wisikarifa mutayo Kujya kumva Will Smith ariko sanga wabombeje none se ubwo arasenga kanyombya arasenga ariko akamutari gutukana oya n'ikindi kintu kuri ako kantu wari uvuze nge na Rumi ibyacu birenze nyine kuba duhura muri Gen Z we are brothers turi abantu bahorana mu amasaha 24 y'umunsi nge na Rumi tuba turi kumwe mu buhe buryo se maze kwakira MC na Musa bambwira ati turi imanga mwebwe muri abavandimwe gute kuko ntabwo turi imanga ahubwo no mu jene ni umuvandimwe umva twakuriye hamwe from another hood and hood the English is English in some ikintu abantu batazi uyu mujene niwe wanzanye muri ibi bintu tu niwe wambwiye ati sinamuhaye black nari mbizi n'ubundi kakoma ndabwiye ni umusaza wazi ugasetsa abanyarwanda dore bamwiye ati ukuntu nkuzi kabisa ugeze hano hashya ntabwiye ni njyewe fata aka bike usetse abantu ku munsi wa mbere yaraje bro bamukomera amashyi umunsi bagukomera amashyi nihe brage wateye ni brage na ni kera mani ni kera gutera brage bidasaba imbaraga nyinshi ni brage nari nateye mvuga ngo nyine mama ni umuntu ukunda gutwara ibintu cyane
ahora ashaka utuna twara yatatwaye inda twara amafaranga y'umusaza atatwara amafaranga y'umusaza kare utundi tuna twara none ubu ngubu yanyitwaye mu mutwe ngo nabaye umunyarwenya ngo ubwo mbaye njije ndamuhombe yakwitwaye umwiko yanyitwaye umwiko ushaka kubwira abantu mujene no muhanga de ben yakena abasankuri ya muhungu Ese buriya ukivuga urwenya ikintu rugora abantu benshi ntago yibona mu kanya rero mumbwira ngo ngerageze buriya nuko topic duhise tuyirenga byari ibazo bikomeye ubundi nizihe karite nkawe niwe wamuze waramurebye namubwira tukuntu nkuzi wasetse abantu nizihe karite urebe uri kureba umunyarwenya ikintu bita sense of humor mu kinyarwanda nta mashyengo kumuntu agira amashyengo atari gifura haramubwira ngo we boss ko ngurebye iki kiguru cyakengamye ngo nguraje ngo tute turwana nkaho nawe yakubwiye ati Ati wende urumva nyine wende umukomerekeje ariko ubushya kugira ngo mutere ubuse ngiye kwa ni mukuru rero kwa ni mukuru nkwe shinyarwanda gikomeye uya ngo uyu mutere ubuse aritanige bank papa bwinji yambiye uyu buse mba numva ari nko papa bwinji bunanutse burano hamwe cyangwa umva ari ibintu byanye n'inka byo buse ibintu ngibyo bita bizo muri ikintu cy'ambere ugomba kuba utari sensitive mu buryo nyine na uganira tu buryo umuntu nagakantu nta uri mu munaga kandi icyakabiri bisaba urumva bisaba kuba wisanzura kandi kintu nyine ukabonabona muri iyo society ushaka kugwa ibintu bishimishije nimwe ejo bundi ndumva ari muhinde twakiriye atubwiye atanu nsegahemba kuhabona blague biragoye exactly nibyo mubwire iyo muri society y'abantu bikarumye ukora n'abantu bahora bahekenya amenyo nawe nawe blague ziza ari ibintu by'imihekenyo da ese we wa umunyabwe wa umunyarwenya uri seri eh bibaho nganje abantu umuntu tuganiriye bwa mbere ngo nuko ndi kumwe n'uyo mujene ubundi mba mbona rirambo mu bisheke ubundi nakuje nukagira ngo nditonde ubundi reka mubwire bro hari kintu abantu batajya bamenya utabaye na seri nta nubwo ushobora no kumenya ibintu bwira abantu nuko urwenya gukora urwenya no kuba umunyarwenya ni ibintu biri tricky wereka abantu ko utari seriye kugira ngo ugire icyo bakuramo ukibasubize kibanezeze niko ibintu bitubikora nubwo niba wereka abantu ko utari seriye ubaye seriye urumva byakunda waba bazi ko utari seriye ariko umutima muri seriye ijana ku ijana reka nguhe urugero nshingiye kuri blague mfite blague nakoze nyine y'ukuntu nyine muri iyi minsi ubona uburyo ibinini ikinini kiva mu Buhinde kikagera mu Rwanda kitarahindurirwa izina kigifite izina ryo mu Buhinde ni parastamoro ni izina ryo mu Buhinde leta y'u Rwanda yakabyizeho ikareba nk'ikinini cyagera ku mupaka bakaje kubita nakiruta imana sibo mana nakiruta imana parastamoro nakiruta imana parastamoro wenda ariko nyine ukamenya ko nakiruta imana ivura umutwe sibo mana ikabifite ukundi kuntu ivura umugongo uzakita igiturisha mutwe ibyo mutwe bibiri ibyo bintu nge byankozeho ejo bundi umutwe warandiye mfata ibinini mbonye nyine ibinini by'umutwe tuzi ko bisa umweru kandi ibinini byinshi bisa umweru nge mbinyweye mani nsana ibinini bya sista bikamye imihango none bigeze mu mubiri ibyo bikora akazi kabyo byabuze amaraso nyine ya kibyeyi byifatira asanzwe do byafashe asanzwe niko kunanuka n'urugero naguhaga urumva ko iyo blague icyambere cyo umuntu udafite mu mutwe ntabwo yatekereza ibyo bintu ngo avuge ngo ndahuza ibi bintu ngo ndebe se ko ibinini biza gutya ibindi bikaza gutya kuko buriya ni ibintu biba kujya kwa muganga bakagukubita ibinini ukabifata abantu baba bibuka amazina y'imiti babaye imbarwa umwe aroba yibuka w'ikinyura ngo wamaye ngo igicase nta hantu wigeze ugera ukagorwa no kubona no kuba abantu bakeka ko utaba seri ahubwo iyo wageze noneho basereye bikabarenga twebwe nge ntabwo dushobora guhura mu nzango ngusetse aba wararwanye heza agomba kwishyura nta nubwo nge wanyishyura umwe wo ngusetse ahubwo nge nakwishyura nkayakubona gatatu nta mafaranga umuntu yagwa ahubwo ati ngwino nk'iwanjye nicara unsetse warapafuminze muri stage kuri stage ya Gen Z ni holding abantu 2000 ntabwo twahurira muri karitsiye ngo urumi ngo ndakwemera ngo nsetse hakuje kunsura mu rugo nk'umufana ntabwo utama ibirenze ibijoka n'ibindi bintu bigiye bitandukanye ariko mu muhanda ngo nsetsa sahura n'umusirikare ngo ndasa
ibyo bintu binteye ngo mvura ibyo bintu oya ibyo bintu binteye kwibaza urabona nk'ejo bundi Rihanna yageze gutya tumirwa mu bukwe mu buhinde numwe mu bahanzi bakiye nyine batumuye mu birori nk'ibyo ngibyo we nk'umukira kubwiye ati ngwino tuvuge wenda urugero oya gwishizemo Rihanna na musatsa ubwo ngina no kumwe eh ture mu nzira rwose nawe ari mu isoko Rihanna uramwumva n'undi muntu nyine urumva we bamutumiye mu bukwe Eh, nk'umuntu akagutumira mu rugo ari fita akagutamo umufungo ufatika. Eh, abantu. Ayi cyane ibyo nibyo none nakazi. Ariko uyu n'umuntu yavuga ngo wangurumbi. Ngo ntetse mu rugo. Muri aka black. Ahubwo no mita ndakara. Eh. Bikomeye. So sometimes abantu bagomba kunika nagari umutima mu cyangwa kwiyemera. Eh. Ariko iyo ndi nyabugogo nange muri mu gwiga ndi muri mu grinding nk'ibyo nawe urimo. Ahubwo ni nayo mpamvu dushishikariza abantu kuzaza baza hano mu gitaramo. Kuko naguzahura na King James cyangwa ngo urene ngo na kivumbi ngo hanayemo se nga freestyle n'ukuri bo mugoye pe eh biragorana cyane ariko jokes buriya ni ikintu dutegura cyane tukanakitaho buri umuntu ajya hari akavuga brague wowe ukaba wabakumvanisha ijoto man amazi ukweza azitegura nyine niko bikorwa tu hari abantu babumva ngo byizana nange ndumva ntari kure yabo ngabo bikaba nyine ari taraye kurimo atari ibintu bigutwara umwanya munini utegura tara iyo yongeyeho ubwenge n'ubumenyi buri hari abantu batazi gutandukanya ubwenge n'ubumenyi ubwenge no buri muntu arabuvukana umuntu ashobora kuba kugira ubwenge nibwo byo bita ngo umuntu ngo ni inite mu kintu runaka ubumenyi nubwo tujya kuvoma handi hantu ni ku ishuri hehe iyo byo bintu bihuje ukabihuza na tara hari umuntu nigeze kumva avuga ara konako byihorere no muri jande umwe wo mu Rwanda yavuze ibintu numva bro bimeze ikintu nyine tu narakukomereza reka nsobanurira abantu eh nubona uno mujene yagiye kuri stage nasetse abantu bikanga icyo bita gushya bikanga cyangwa nawe ukajya cyangwa nange kuko twese bitubaho eh nuzigera uvuga ngo sha rwose rera abajere ntago bagisetse kuko urwenya impamvu rukomeye ni ikintu kiri struct uracyubaka bro kufite joke byonyine nibihagije ushobora kuzuga sanga audience irimo iriganirira kuba rufite joke none ugiye gushaka indi strategy kugira ngo abantu bagarure wa ya joke yawe kuri attention yawe hari nacyo kigora cyane ufite joke none bibaye bibaze kugira ngo bitange nimo ushaka kuba ufite ibicuruzwa byose wacuruza muri boutique ariko ubifite mu rugo urumva nago inago ubuyise kumucuruzi kwitwa umujyanwenya niki rero nuko ufite izo joke wajya n'imbere ukazitanga bishobora nange n'icyo nangiye kubaza nti se niba ufite joke ziza gusetsa abantu ariko ukaba udashoboye gukurura attention yabo ho ntago haza kuba ikibazo cyawe ntago ari ikibazo cyawe ariko kenshi na kenshi buri gihe ikibazo kigaruka kuri wowe ariko narimereye mvuga ngo please niba ubonye umuntu agize ikibazo kuri stage wi mujyari uvuga ngo uri amuntu ngo byaramucanze ngo nagagisetsa abanyarwenya bari mu bantu bahura n'imbogamizi nyinshi ushobora kujya kuri muri performing muri ibere kuri WhatsApp bitandukanye n'umuziki udunda iyo umuhanzi ari kuri stage bro naga wa muziki w'ubwaho na rwa rusaku ariko mu rwenya umuntu anagana n'undi bakumvikana so biba bikeneye attention mu rwego rw'ejo hari abantu bajya kumva ngo mana ngo nta muntu ugisetsa Gobgenge ubukuye hera ubunumbi. Ubugenge uyu mujene. Na imbaye seriye kandi bibaye. Ukuntu muzi urumva arengejeho nk'akanga yo kwijana kubyo yari asanzwe afite. Karindwi. Ari nka Sofipi mu bwenge uziko bakwandikira. Wagurutse. Ndakabije cyane ka twisubira mu bintu bisanzwe. Numvise nanye umutwe ubyimbe. N'ubundi ng'abanyarwanda ngo ntabwo bagikunda ibintu biri seri. Ibintu biri seri rega ari kintu bigora. Abantu bazi ko uri bugende ukicara mu rugo ngo umutwe ukabyimba ugasoma ikayi ukayivamo ukanywa amazi ukaryama ngo wabaye bro your life ni life igutera icyo bita depression ngwino hanga wisekere mu rwenya abantu bakoma amashyi nawe yakome kanyombya niba yaje wabonye ko yaje museke it is the life isakare mu kanyura twitse ndagerageje nyine tu ni kuvuga ngo gutwika ati none ibintu koze ntibibaho Uzi nimero atanye zinuza Bogege zimeze nawe tuse nimero zimbogege nizo yakoreraga arambeshe nge ndumwana none se isaka muri brague bakubisa abantu bahari gira nka brague mwo kubita abantu kuri the trace bavuga ati twabonye isaka ari none kabaye brague nakoze hari
ya danje gutse niyi eh ni ya brage yokuntu nyine aba ari abantu bakora masturbation siko babivuga the masturbation eh nibyo ni ubuze mu gifaransa ni distribution okay reka tworoshye ibintu ari abantu bikinisha fata baro bakikinana kabisa no no urabizi urabizi ko abajene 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 nyine bakora biriya biboro bakora ya za Amerika cyane narimvikurije kuri imyenda abantu bavuze ngo sindarasa narimwe no tunya Amerika narashe no ase bari abajene barapfike usko batumye nimvira ibinyoma kuvuga ikomeye ego muri nasari mibazo byinshi cyane byo nyamubwira urabona harimo ubwanwa n'undi utabufite sori kubibona sakana ahubwo rufende kudapima nibiri ijana ateranyije abantu umva mwa basore ngo tubabarire umuntu ufite ubwanwa nareke guteza urusako umva Jay uwo musore udafite ubwanwa natabare nabagiye abahungu b'inzobe simbize ibaza umuhungu kuba ari inzobe akaba atanafite n'ubwanwa Ako nanjye ndamukunda. Ndashikundira babona nari. Ubwo katugire vuba natwe muturwanire. Ni ibibazo bikomeye cyane. Twari tukubwira ngo abonye ngo wambaye ngo imyenda ngo y'abasirikare nyamara ngo urarasaga iki n'iki. Kandi njye ndabizi ko narashe. None niho nyine nakuje arabira biboro hari umukapo yakoreshaga ubuto noneho yaguca izuba ryavuye ukagira ngo bababuye capati cyangwa bakaranzibira. Ni nk'iyo boro yene nibuka Je kumbaza kandi The choice live bivuga iki kubera iki mwakise the choice live urumbintu byose bisaba gutegura Jay rekaza mfashe Jay ngwino mfashe ikibazo umuhungu atubajije ngo the choice live bivuga iki impamvu twakize hili live nuko ikiganiro kiba live Okay. Iki kiganiro kiba The choice akaba ari amahitamo yawe. Mwe mwakibona kiri pre-recorded. The choice ni amahitamo. Urumva? Ni amahitamo yanyu. Na amahitamo yacu biri mu Rwanda ibiganiro byinshi biri mu Rwanda. Kiba live nago kiri kiba pre-recorded. Eh. Kiba kiri live igihe cyose. Urakoze cyane. Urakiri igihe. Nibishaka. Urakoze abahungu. Ni tsamuye nimubimenye. Muri no si kiri gisiga kiriho. Ni ukwitwarira kukwimenya. Eh. Ndi tsamuye mitari mbwangura kiri gihu. Na muntu umwe warumbwe ngurakira. Ahubwo twese nese niba bagufitiye ishyari ahubwo mwese nibyo navugaga the choice ubwo harimo akantu k'ishyari Jay aratubwiye ngo live eh oya buri akiri gucaho buri n'abantu bakubwira muri comment okay guys the life is too short I don't have a lot of stuff je twagiye muri ko parke ngo rimanuka kuri ka kabora nituyase ndi guseka mu nda kandi imbavu ni ikibazo Ariko blood turabakunda man keep it up Ariko mwatubwiye ngo muri abavandimwe None se nyuma ya jenzi muvandimwe waburangiye Oya kandi buri gihe twebwe nawe kandi ibibazo nawe reba muri kamera reba Nzana mike Biti ibintu wabije mute byatewe niki witwa nde kwanze kandi wewe wambaje amazina Hano baratuzi amazina abakunzi bacu witwande the choice live nitwanda ishimye Fabrice K Fabros nkuko twabivuze Oh Fabros the one and only Fabros umuntu murugo ni murugo ni kwirebera No murugo neza avuke urabona uri irebero mbese Oya uyu mwana ariko biramusa nagiye kwirebera uko ntari irebero wize maternelle cyane mutora yize école primaire do Oya ndavuga maternelle primaire je mwe. Eh, ari maternelle. Maternelle ni kibura mwaka. Ubanza ntarayize tu. Nago wayize. Giye kwigisha akaririmbo rero. Uragasubiramo n'ingaririmbo. Bekanya manza keza. None sikari byo ugomba kwiga ko baratarutse. Bagwa akazi gutuko. Oya, na certificate y'ikibura mwaka ufite. Kugera hano ntarize maternelle. Nyine urahemuka ubwo. Gute bagwa akazi tarize maternelle. Urumva ko tukuzonze? Urumva hari bibararenze. Tukuzonze? Ari kuzamo ni iki cyari nge kukubwa ubu ari kugira ubusekire. Twatugiye kugucapa, tugiye kugukubita. Mukamera nawe ko mwatuzonze rero kunene mora kugira ngira gutya. Hari umunyamakuru sinshaka kumuvuga. Ndimo nakoresha abantu televiziyo bavuga. Murasa ngo ngo byarangiye. Uramuje n'ikibazo cyo niki. Yo kuramameze ko.
Murase ngo araza yakose. Ngo witwareze ngambwire. Eh, ugomba rakumwongorera. Nese yagejeje microphone inyuma mana. Unareshe ari kumbaza gutyo. Ngujye bwa ni urese. Abanyamakuru baragwa. Uwo munyamakuru nangu muzi se? Uzabyukujyana azakwaza. Ngo arya ngo witwa isakari ngo urabatwitse ngo urabivuga iki? Aro umugabo wo muri Kenya we ahita babwira ngo can you please avuga ngo reka natwe mudufashe twamamaze. So nyine tunasoza wa mugani. Tunasoza tujye muri show. Dufite filime igiye kujya hanze. Ni skit nako. Abantu hari ibintu bagomba kwi. Nago Fast and Furious zaba filime ngo Bad Boy ya Will Smith na Martin Lawrence be filime ngo natwe tuzaze dukore filime. Nawe ugiye kumera nk'aho nibavuga ngo inyarwanda ngo nishinamisho? Oya ngiye cyakuvuga twa dufite skit. Yitwa zilo. Ntabwo ari filime. Ntabwo ari filime pe. Skit yitwa Zilo Mission. Zilo Mission. Zilo Mission ibanyarwa kanakana muzagashiremo. Oya na banadupini. Kazajyamo nta kibazo. Muradupini. Siko twagukunze. Nimutabikora. Tuzakwanga. Zilo Mission isakari. Oya buretse gato buretse gato. Mubanze nyine munatubwire Zilo Mission irimo iki? Zilo Mission no kuvanga. Ah so ko wagumye kuvuga wenyine bundi ngo nukuri mukuru. Zero mission ni muvi tugiye gukora nyine urumva harimo mission byari byo byose nge n'uyu mujene ubu turabasirikare kano kanya keba nayo na muntu uvugisha umusirikare ahagaze gutya Emma bana kare bakubwiye kutazi kuraza nararasha utunyamerika tugiye gusohora filime yitwa Zero Mission ibindi kuri yo ngingo mwabibaza uyu muhungu nge boss ibindi kuri yo ngingo izasohokera he zasohoka ryari nabahe bantu badanje barimo So let's serious. If the ball it Zero Mission. Hey. Oh, Monsieur Zel. Monsieur Zelo. To go to store. Man, I do to come from Amenshi. No, no, to get Angira. Bro, na kubeshi kabisa. Estimation mu mafaranga amaze kujyamo. Ibintu bya maskiti n'ubize n'iki byose. Ni umuntu yaguze kem ya miliyoni 2 n'igice. Imwe se tukoresha kabere. Ebyiri. Bro. Okay. Oya hera no kuri iyi myenda tuzakoreshamo. Naragishutse kigurisha inka. Nagiye mu rugo ngurisha ibintu byose ama. Se yagurishije inka ivamo izo miliyoni. Nimwe bafite inka bafite inka 9 ni ya 10 mwirirwa mubona. Umva so mbwire. Bro yo bora ni nziza kabisa sibyo kubeshya. Banyarwanda banyarwanda kazi. Nkumi basore bana batoya muzabegera abantu bakuru. Murebe ino bora ni nziza bro. Kindi kintu nyine ari nyine irasohokera hehe Coming soon twai promoting very soon ramu yibonye kabisa ariko bro twakwikundiye igihu hakantu kazagume mu kigali fresh cyane sakari kazaba karimo Zero Mission turabemera cyane twakuze tubafana mwakuze mudufana twakuze tubafana warakuze ubona ntarakuze cyane kuri yose kintu ndusha nubwanwa bro cyane umupeti wowe Ucamba yagura gukura. Yishimye umubyeyi kwa kata kugize gute tagutubyemo. Depression y'imyaka iramufashe kamwe. Kandashe nka Isakari. The Choice Live.